Njye nanagukubita. Garukishwa ahangaha, si jewe aho gukubita jewe. Urabona uko gasa? Pfukama ahangaha vuba, jya vuba se. Izi ni za anniversaire wambwiye ngo ugiye kujyamo, usigaye unywa amayoga kandi. Ku bakunzi ba Egide Collection, ubu naje Egide ngiye kumukora agaprank, ariko noneho aranyica. Reba rino cupa, iri cupa rya Heineken niryo ngiye gukoresha nyine. Hari ahantu nari naragiye, ubu navuyeyo nyine, ariko navuze ati ubwo nagiye mu rugendo, reka nze nasinze, nisindishijwe nyine, mfite icupa rya Heineken. Urareba ko nashyizemo amazi nyine, ko ntabwo ari bupfe kubikeka. Mbaza umukobwa uba hano, arambwira ngo Egide yicaye muri salo arimo arasoma agatabo. Ndavuga ati se ubundi wamukorera agaprank nisindishijwe, noneho nigize umusinzi wa danger, ndebe ukuntu ari bwifate. Umva kandi mwibuke gukora subscribe, share and comment kuri Egide Collection. Ariko umva, hari ukuntu anje, hari ukuntu uri butereke agakamera hariya ku idirishya nk'umuntu uturutse muri salo. Umuntu wicaye muri salo ntabwo ajya apfa kukubona neza. Wigizeyo akarido, uterekeho kamera, none uzarangiza we. Egide, harya umusinzi se aba yakuyemo inkweto ra? Aha ntangire, noneho ndabishoboye. Ino prank barayinyicana walayi, ino prank umva baranyica, none uko mbuze uko mbifata. Umva bafana banjye ba Egide Collection, umva none Egide nibanyica ni mwebwe tubikorera, nta kundi nyine. Ubwo nibanyica ndabyihambira. Bampaye agahushya ngo njye mu kirori cy'umushuti wanjye yari yagize anniversaire, none inje mfite icupa rya Heineken, mfite n'ibi bintu, nasinze. Rero njye ngenda kumukorera prank. Hari prank yigeze kunkorera bwa mbere ngo namenye TV, irambabaza iyo prank. Ndavuga ati ariko ubundi Egide wazamwishyura nkamwishyura, noneho kanze ndebe ubundi uburakari bwa Egide ukuntu bumeze, ubundi ntabwo mbuzi neza. Mwibuke mukore subscribe, share and comment kuri Egide Collection. Anze wowe rero genda hariya nko ku idirishya, wesitara agakamera nyine, bukatinzaho gatoya video, wikatinze, ugende wesitara agakamera hariya, ucunge nyine ko Egide atakubona, wegureho akarido gatoya, uhite uterekaho agakamera. Nanjye akamikoro ndashaka ahantu nkakinga, baranyica. Noneho kano gaprank ko karankoraho, iyi prank nihaye. He, aranyica, aranyica, ambwira ati ngiye kuguha akaruhuko ko kugenda, uze wasinze, uze untegurira amaprank. Ariko reka nyure mu gikari, kubera mu gikari hariyo ibyumba nyine, hasa nkaho hariho utuntu tw'udukorosi, ntabwo yapfa kumbona. Nyuze ku irembo yamvumura ko ari prank. Kandi ikindi, anje ucunge Rogani nimba asinziriye, ataza gusakuza Egide akamvumbura. N'izi lunettes nazo zitangiye kuntera akantu k'akoke. Umva, reka mbabwire, no prank irankoraho, mfite ubwoba. Dutangire. Anje, genda wesitare kamera, genda wesitare kamera ahantu atakubona nyine, we ijyanishwe nk'aho ugiye mu cyumba, ugiye kureba Rogani. Genda, genda. Abantu ubundi bari hehe? Egide, Egide, ubundi wowe igihe mba naguhamagara ntabwo wumva. Nasaje uri munsi. Izo kare ubundi wumbaze. Ari wavuye ahangaha tuguhaye uruhushya, none uje wasinze. Ubu ugeze i Kigali, noneho usigaye unywa inzoga. Z'ubundi uri kureba gute wowe? Eh? Asare wasaze iwe, urimo uranywa, urimo uranywa. Wowe naraye inzoga yanjye. Ese ubwo ngubwo wasazira? Inzoga yanjye. Niwe mera pompompo. Ndumva uri kuri kwibuka. Are. Bakuroze. N'ubundi uri kureba gutya. Bakuroze, ugeze i Kigali none utangiye kunywa amayoga. Ubundi zo kare ubu ndanaho nizaye, ubundi na mama na papa nta kintu bagifata ubundi bamuze. Ese ubu hari uri muzima kweli? Dore nageze hano gutya ubundi. Usigaye unywa inzoga? Ninde wakunywesheje inzoga? Mama no kwingamira, ubundi urambaza iki? Bombombo. Kuko ari waretse uko ugiye kuduseba kuko ugeze i Kigali none nuko utangiye kumera. Wowe urambaza iki? Nk'akare utanduka ugenda icazwa aho ngaho wagumye hano. Reka niganire n'ubundi ndumva ni. Ese ubu none ibi ni iki none? Ese nk'ibi bintu mu rugo ntibabimenya, noneho barabifata gute? Udakomeza. Byuka, byuka aho ngaho, byuka, byuka. Ese ubu Uje gukomeza kumfata. Si none ndumiwe. Ibaze nka dada ntamenya bino bintu kweli, usigaye unywa inzoga. Wari izo wanguriye se ubundi wowe? Eh? Fata, ngiye kugwa, ariko ubundi wamfasha. Ase ubwo asa ngaho, icare, icare, icare. Ndabona. Nusi mani nusi ninde wakunywesheje inzoga? Iyi ni intebe cyangwa ni uburiri ni? Iyi ni anniversaire ikunda anniversaire zawe ni izi ngizi, ni izi zo kugenda bakakunywesha amayoga. Hari izo wanguriye. Eh? Ngo hari izo wanguriye. Ubundi urambaza iki? Uba wiriwe wicara aho ngaho usoma, ubundi ibi ni ibiki usoma? Ariko uzi uguriye uzi imyaka ufite nde ese wowe uzi imyaka ufite wowe? Nana gukubita. Yarucishwa aha ngaha se jewe arakubita jewe, urabona uko gasa? Pfukama aha ngaha vuba, jya vuba se. Izi ni za anniversaire wambwiye ngo ugiye kujyamo, usigaye unywa amayoga. Kagende mfate phone yanjye, kagende mfate phone mpamagare mu rugo mbabwire ibintu usigayemo ukora, urumva? Kanze ngende nzane phone yanjye ngende mbabwire ikintu usigaye ukora. Ese ni prank, ese ni prank, ese nawe. Nararangira. Akora se. Ese warasaze? Ese ntabwo warebye icupa ko ari amazi? Warasaze ubundi ni prank. Reba kamera, kamera si ngiriya hariya hejuru, reba hariya hejuru aho anze yakamanitse. Kandi ari warasaze wowe. Nakwishyuraga, wibagiwe ibintu wamaze, wibagiwe ibintu wamaze njyamye sinziriye ukamurudura mu cyuma wamenye. Uzi ko yabonaga ari ibya nyabyo. Urushya nkubise, urushya nkubise, uru rushyi urarwishyurira. Me kumbe. Urarwishyurira. Mwaje gukina aha ngaha kamera, iyi prank azayikwishyura. Izina. Eh? Ariyo wankoreye n'iyi ngiyi ni irenze. Ibaze kumbwira ngo njye mwana anniversaire. Mwana umva, uri mu Caritas nabonaga ibyo navuga se umwana ntabwo anywa inzoga, yavuye ari muzima none asaza. Azanye Inzoga. amacupa ya Heineken. I Kigali koko usinyigishije. Ubu twasomaga ibitabo, ntabwo witegereje ano kari amazi. Reka ntabwo wari tubisobanukirwa. Kubera Heineken bisa. Ntabwo wabimenya. Noneho yabonaga ari kugwa kuri cyangwa aririmba. Numvaga ashize, numvaga apfuye. Man, murebe ibintu uyu mwana ankoreye. Mwana mumbabarire, iyi video muyikorere subscribe pe. N'inkweto n'ibindi. Men, arena nkoreye prank imwe y'insazi, hahandi nari ngize ubwoba, ndavuga nti mushiki wanjye muto kweri, noneho hageze ahantu atangira kuba umusinzi. Ariko ino prank nkoreye, ino prank nzayimwishyura, nzayimwishyura kabisa. Iyo wankoreye. Gusa mwibuke gukora subscribe, like and share kabisa. Mumbwire muri comment ukuntu ino prank yagenze rero namukoreye. Eh? Ariko umva, azihorera natihorera, ariko azi ikindi, uru rushyi nkubise urarwishyurira, vuga. None se ko Urarwishyurira. ari wowe wari wambajije, nabonaga ari byo, reka nabonaga wasinze. None se nimba byari byo, ntabwo wari kunkubita. Reka muri iki gihe nta muntu ujya kubita umuntu. Men. Ibi bintu muzabyishyura, muze kunyandikira nihoreye. Agaprank nazamukorera keza Kuba keza. nihoreye, mwandike Ngo uduprank. namukoreye prank yamennye televiziyo, mubeshya aranarira, eh? Uzi ko abantu bari bagize ngo niyo se banamenye televiziyo wowe. Sha, please kabisa, mwakoze, mwakoze, mwakoze Umva, reka gutuma mbabwire. ankorera ibi biboro, kuko ngo ni mwebwe yabikoreye. Njye na Anje noneho aratwica, noneho Anje we. Sha, peace, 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 peace.